Reka tubasuhuze twizere ko aho muri hose mumeze neza mu bice bitandukanye by'u Rwanda badukurikira mu Rwanda badukurikira hanze yarwo iyi ngiyi ni People TV kiganiro ni Beyond the Goal njyewe nitwa Jimmy Muhire ahangaha mutubona turi kuri Tapi Rouge I Nyamirambo tuje kureba ikipe ya Motari FC tuje gusura abafana bayo murabizi neza ko muri weekend ikipe ya Motari yabashije gutsinda ikipe ya Meroplus ibitego biri kuri kimwe wari umunsi wa kane wa shampiyona y'ikiciro cya kabiri ariko bo bamaze gukina imikino igera kuri itatu babonye amanota 3 ya mbere turaza kumva icyo abafana bavuga hanyuma kandi baritegura ko muri weekend bafitanye match n'ikipe ya Interforce ubwo baraza kutubwira ese ingamba bafite nizihe zo gushyigikira ikipe yabo muri rusange hanyuma bana tubwire ese kuba itangiye iyi mikino yitwara nabi niko navuga bo barabyakira gute muri rusange wadukurikira kuri chaîne ya YouTube twitwa People TV wowe ya aho ukorera grow gushakisha cyangwa se Google Chrome wandikemo y3 akadomo People TV urahita utubona neza cyane hanyuma ukore subscribe ukande like ushyireho na comment ukuzajya ukunda ibiganiro byacu muri rusange reka tugaruke mu kanya tuganire n'abafana ngira ngo nkuko murimo kubibona kuri People TV Rwanda turi kumwe n'umupapa hano yambaye ijire y'abamotari numufana cyangwa se afite izindi nshingano mu ikipe ya Motari ariko uko bigaragara kose numufana urakoze cyane kuba duhaye umwanya amazina yawe ninde yego murakoze nitwa Byukusenge John ndi umwe mu ba membre fondateur ba Motari FC ndetse ndi n'umukunzi wayo ntabwo ndi umufana ariko nge ndi umukunzi wa Motari FC ko mavuna amavuko yayo ya kuvuri fondateur ni muri ba fondateur ubwumvikana ko hari byinshi yiziho aha turi buta cyane tugusanze hano ku kibuga nubundi urumva ko urayikurikirana irimo gukora imyitozo iritegura umukino wa shampiyona nubundi igomba gushyira n'ikipe ya Interforce wenda aho turaza kwagera reka twihute tujye imbere gato ya ku mikino yabanje ikipe ya Motari mu mikino itatu imaze gukina yatsize mu mikino umwe kuri wowe ukimara kubona iyi mikino wifawe wabyakiriye gute akoze kumbaza kuri icyo kibazo imikino yose Motari FC yatsinzwe na Rempare so hari imikino imwe n'imwe nyine ubwo ngiye kuvuga nk'umufana yego hari umuhakuntu utakaza umukino ariko umukino amanota 3 ariko umukino wagwaye icyizere wakinye neza ariko wakinye neza nicyo nishatse kuvuga ukuvuga ngo imikino yose twatakaje mu byukuri ekipe ya Motari FC yabaga yakinye n'abadiverse bavuga ati mufite ikipe nziza habayeho kubura amahirwe none se nta guru umwe muri ba bafana cyangwa aba bakunzi babona ikipe ikini imikino ibiri yitwara nabi bagatangira kuvuga ngo ubuyobozi ari cyo bwadukorera kugira ngo ikipe yacu izamuke wowe ukimara kubona ko iyo mikino ibiri mumaje kuyitakaza wabyakiriye ute nyine muri rusange duyishusho y'ukuntu muri wowe yego muri nge gutsindwa uko byenda kose ku kintu ufitemo DNA yawe kubyenda kose urababara ariko nanone ku ruhande rw'ubuyobozi nta kindi kintu twari gusaba kuko byose bari babitanze bari babitanze kandi n'abasore ba Motari FC byose bari babitanze ahubwo habayeho kubura amahirwe yego ntago rero nta donc nk'umuntu w'umusportif nk'abantu twe twinjiye muri siporo vuba twarabyakiriye ariko nanone nyine dufite agahinda nk'ikintu cyawe nyine ubona kiri kugenda giferinga uko ugenda kose ugira agahinda yego mwaratsinze rero ejo bundi ikipe ya Meroplast bitego biri kuri kimwe ni umukino wabonye gute ese ku ruhande rw'abafana mukora ibyo mwakabaye mukora kugira ngo naba bakinyi banyu ikipe yanyu bumve ko mubari inyuma bo kubafana ku kibazo kijyanye n'abafana abafana twebwe turi twebwe nyine abazi Motari FC mu byukuri baraza kubyitange ndetse yewe reka mvuge ngo no kwa mirongo twari duhari ndetse twaranishyujwe mwarishyu kugira ngo turebe match yego ndetse bivuze ngo umufana nago yishyuriye icyo atazi umufana yishyuriye icyo agomba kujya kureba so kubafanaho ndumva kereka nyine kutabizi icyo namubwira nukuba yaza kwa gatandatu hano kuri Tapi Rouge saa 7 hanyuma none nawe agafata umwanzuro ku yindi maji zagikurikira kugira ngo azagerekeze ikipe naho ibi bisanzwe hano ku kibuga iyo twakinnye abaturage bano abamotari abasportifu benshi mu by'ukuri tuba twataramanye tuba duhari
tuba dushyigikiwe bihagije kujyanye n'abafana cyo ndumva nta kibazo mufite nta kibazo dufite hanyuma mufite iyo match nubundi muzakina kwa gatandatu ni equipe ya Interforce ni equipe mu byukuri isa nkaho ikomeye irakomeye equipe ya Interforce bijyanye n'igihe maze mu kiciro cya kabiri mwebwe mujeje ubundi abafana b'equipe noneho ya Motari bakurikiranye urababwira iki ku buryo bazaza gushyigikira equipe yabo hano kuri iki kibuga Interforce cyo nayivugaho kano gakino turimo iyo irakazi kazi kuturusha so nuvuga ngo twebwe iki Interforce nta bafanigira cyangwa ikintu cy'ambere umukinnyi ufite umufana yitanga kabiri yitanga kuri equipe mu nyungu ze akanitangira wa mufana so nuvuga ngo nge ikintu nasaba umufana bazihangane baza ari benshi ndabibasabye mbibasabye nyine mu ijambo nciye bugufi ryanje nk'umuntu w'umufana n'umukunzi ndabinginze ndabasabye nimba hari uzaba ufite gahunda yisayimwe n'igice azihangana hagere arebe noneho kugira ngo n'ubutaha azagende akangurira undi utarahageze icyo yagombaga kuza kureba so abafana bo ndabizeye ijana ku ijana urabizeye hanyuma hari watubwiye ko uri umwe mu bafondateri wa mu by'ukuruza amateka y'ikipe nubwo ntari bugemo cyane kuyakubaza iyo urebye ubutoza abatoza mufite staff yanyu ugira icyo uyitubwiraho nibura nibuza amateka yabo tubwigira icyo tubwira kuri staff yabo kubijyanye n'abatoza ba Motari FC na abanyabigwi nago bano batoza bano bakinnyi bose batoza bano bakinnyi bose uri kubona yego donc biraguye kugira ngo bakore amateka yabo duru yabo yarakoze so bivuze ngo bano bakinnyi dukoresha cyangwa se bari gutanga isomo muri Motari FC na abatoza beza imibare yabo mbona bayikora neza ndetse byatangiye no kujya mu buryo batangiye kubona intsinzi twiteguye n'izindi ntsinzi ziri imbere so abatoza bo nta ni no comment staff wumva koko ikomeye ni ubona Jones tukabona Abdul ni staff ubona kizafasha ikipe ya Motari kugira ku rwego muyifuzamo yego rwose ko hari umuntu waza kubita imibare akabona se ikiciro cya mbere mutazakijya muvuba nta butumwa wamumpera kereka sinzi niba ndi bumwe mu rwego rwa gifana jewe reka muhe ubutumwa yego wowe niba umuzi mami kuko ni wowe umuzi yagutumye mubwire ko natwe turi mu irushanwa irushanwa ryacu tumaze gukina imikino itatu twatsinzwe ibiri twatsinze undi so uwo wagutumye we sinzi iyo yatsinze nta nubwo nzi iyo yatakaje nge na ikintu namubwira cyo ni kimwe natwe turi tayari nuko muri mu irushanwa yego reka noneho namubwira haba ku bushobozi haba ku mbega motivation yari yo yose Motari FC irayifite okay arakoze cyane umumotari ngira ngo kuba atubwiye ko ikipe ye imeze ubwo reka dukomeze turebe nabandi bafana b'ikipe ya Motari hanyuma turagushimiye cyane ku mwanya duhaye murakoze cyane watanye twibwira amazina ni Ndayisenga Phineas ariko bamenyere ku izina Mugande Mugande aha tuguhaye ikaze kuri People TV rero ugiye kutubwira kuri Motari yawe imikino itatu mutsinze umwe mutsinzwe ibiri ni imibare kuri wowe imeze ite ntabwo ikibazo imikino itatu Motari yafashije gukina ari uko yari ibashije kuba itazi ikigomba gukora cyangwa se itari ifite intego kuko Motari urayibona nawe wayirebye wakoze imyitozo ubareba n'abakinnyi beza kandi n'abakinnyi bazi icyo bakora n'abakinnyi bavuye mu cyiciro cya gatatu bakahita baza mu cya mbere ntabwo bayobe icyo bagomba gukora kuko n'abasore beza kandi bahuza umukino hagati aho rero iriya mikino itatu ikibazo cyari kirimo twarakibonaga ntabwo ikibazo ari abakinnyi nta nubwo ikibazo ari abayobozi ariko aho ikibazo cyari kiri twarabiganirije abayobozi nk'abafana ikibazo cyabashije gukemuka niyo mpamvu umukino wa gatatu wabonye amanota atatu twayacyuye hariya kwa Mirongo yego aha none se wenda navuga nti ntago mwari mutangiye kubona ko ikipe icyiciro cya gatatu mwavuyemo muza mu cyiciro cya mbere cya kabiri mwatangiye kubona ko hari ibintu bishobora kubaha kubaca intege ko ikipe yanyu idakomeye
mu byukuri nkatwe abafana ntago twacika intege kuko buri abafana bacu twebwe dufana Motari FC usibye ko mbishishikariza n'umumotari wese ahantu ari n'umunyarwanda wese kuko abamotari na baturage abamotari bakorera abanyarwanda nabashishikariza gukunda ikipe yabo kuko ni ikipe yacu kandi dufite ku mutima ni ukuvuga ngo nta kibazo nta nimungenge dufite ku icyo ngicyo kuko iyo nabirebye ubona umurindi tuba dufite umuriro ni iyo tandukaniro dufite mu yandi makipe ku bandi bafana kwebwe dufite umuriro uba waka ugaragaza ko dufite umurindi kandi dufite imbaraga kuvuga ngo hagati aho turatwika ibiteye ikibazo byose bigashya bigakurwaho Motari gashaka amanota atatu nicyo cyatumye nakubwiye ngo yavuye mu kiciri cya gatatu iza mu cya kabiri dufite urugendo dukeneye uko twagera no mu kiciri cya mbere kugira ngo tubashe guhatana kandi Motari izabigeraho kandi izabikora nago Motari yabibasha guhangana n'ibibazo biba mu mihanda kugira ngo ibashe kuyikura neza muri gahunda y'imikino kandi ari siporo ngo binanire cyangwa biyigore ntago bishoboka kandi nawe urabibona yego hanyuma muri kene mufite umukino muzakirira hano Interforce ubutumwa kubafana banyu bagenzi bawe b'ikipe ya Motari waba hano ubuhe niki cyizere waba ko Interforce muzayitsinda kandi muzikora ikipe n'ubundi menyereke murakoze cyane ubutumwa naha bafana ba Motari nuko umuntu wese wumva afite Motari ku mutima agomba kuza gufana ku munsi wo kwa gatandatu ku isaha ya saa 7 niho Motari izakira Interforce bagomba kuza bakareba ikipe yabo nta kibazo gihari kandi umukino wa manota 3 nkuko twacyuye ayejo bundi nayo tuzayacyura nashishikariza umufana wese ahantu ari kuza gusa dufite ikibazo nk'abamotari turagera hano kubera ko tuba tuje gushyigikira ikipe yacu wenda se duturutse mu buzima butandukanye tukabura ahantu duparika Motari ifite abafana ifite abakunzi ariko nta hantu ho guparika biba ikibazo kuko abaje ari benshi icyo gihe nagusaba nk'umuntu w'umuvugizi ukabituvugira bakavuga gabati abafana bakwiriye kujya baparika kuko umukino ntago waza kurebwa n'abantu bazana amaguru gusa huko hari abantu bagomba kuzana ibinyabiziga byabo bakabashakira abantu bagomba kubishyira ariko abafana bo ndizeye ko bazabari bahara ari benshi kubera ko n'umukiciri cya gatatu babaga bahari ndizera ko nta kibazo cy'abafana ndizera ko banaboneka kandi bazaba bahari nta bwoba tubafiteho ahuko nabashishikariza kugira ngo bazakarabe kare bahagere kare Interforce ni ikipe tumenyereye ikorera imyitozo hano kuri Tapis Rouge nta kibazo tuyibonye kenshi imikorere yabo abakinnyi babo bafite ntago bari hasi y'abakinnyi bacu bano ba Mageragere ba Mustafa ubona bano ba Shaibub n'abakinnyi beza cyane kandi bagaragaza icyo bagomba gukora twizeye ko amanota 3 tuzayacyura kandi hano kuri Tapina n'ugomba kuhabona amanota 3 yahatakarije nuko ikibazo twari dufite baragikemuye ariko nicyo cyatumye atakaza amanota 3 ariko ushingiye ku buryo bazamutse mu kiciri cya gatatu badatakaje amanota nawe uyabonye hano kuri Tapis twizeye ko ku wa gatandatu tuzabona ibyiza kandi tuzaba twishimye kandi tuzongera umurindi kurushaho twari dufite tuva igikondo kwa mirongo kwa kinini ninde mukinyi noneho hano ubona muri ikipe wavuga uti yungu yazanyicira ikipe ya Interforce mu byukuri urakoze kumbaza ikibazo cyiza nago abakinnyi bacu bose ari babi ariko ufashe nk'umusore Mageragere ubwitange agira ni nawe kapiteni muri no minsi ubwitange agira ku ikipe ye rwose ubona ko uko yatumye yakoresheje imbaraga yari afite kuva ikipe iva mu kiciro cya gatatu bigaragara ko n'ubushake abafite n'ubu kugira ngo arebe ko yava mu kiciro cya kabiri kajya mu cya mbere bigaragara ko amanota 3 ayafiteho umutima kandi unakomeje na musita Fahari afite amacenga menshi afite uburyo yakira umupira kandi afite uburyo ahagarika abakinnyi ibintu byose twize ko bazabikora kandi nta kibazo ba Kanombe nta kibazo abakinnyi barahari bameze neza kandi nta mukinnyi n'umwe ufite ikibazo Mota urakoze cyane ubwo reka twizere ko kuwa gatandatu tuzagaruka hano tuje kureba match yanyu na Interforce ayo manota 3 wijeje abakunzi b'ikipe ya Motari badukurikiye natwe twifurije ko muzayabona rwose murakoze kuba mutwifurije ko tuzayabona ariko si no kubitwifuriza twebwe turabyizeye nk'abafana kandi tushoreye ikipe tuyikunze kandi tuyishyigikiye gusa nakubwira ngo mukomeze mudukorere ubuvugizi abakurikira ikinyamakuru cyanyu yaba kuri YouTube n'izindi mbuga nkoranyambaga bakomeze kugenda bareba Motari kugira ngo barusheho gukunda ibyiza ikora ndetse n'ibindi biboneka ku rwo rubuga ariko cyane cyane Motari bayikurikirane kandi bayirebeho izabaha ibyiza kandi no mu gihe kizaza no mu kiciri cya mbere twizeye ko tuzakora ibintu bikomeye cyane kandi tuzakora ibintu byiza cyane twebwe abafana dushyigikiye ikipe yacu kandi tuyiri inyuma kandi
turayikunda. Aha, urakoze cyane. Urakoze cyane no mufana ikipe ya Motari. Imihigo irakomeje bo babona ko ikipe yabo izagera ku rwego bifuzamo. Cyane cyane mwumvisha ko natubwira ko bifuza kwaza mu kiciro cy'ambere. Ubwo reka tugeze turebe kuwa gatandatu tuzaza tuza kureba uyu mukino bazakina muri ikipe ya Interforce. Tugiye kuganira noneho kumutoza cyegane n'umutoza Abdul urimo gutoza ikipe ya Motali Football Club. Ubundi araza kutubwira mu mikino itatu bamaze gukina umwese mu byukuri amanota bafite cyangwa se umusaruro bafite uhagaze gute kumutoza ashobora kuba avuga ati nifuzaga kuyitsinda yose ariko hari imbogamizi abahuye nazo zituma atayitsinda. Araza kutubwira hanyuma ibitekerezo byawe wabiduha ushyizeho comment hasi aho ngaho cyangwa se ugakanda kuri subscribe kora ukazogera rwose ukaje ubasha gukurikirana makuru yacu ya Beyond the Goal nk'uko ikiganiro cyacu cyitwa kuri People TV. Reka ngira ngo duhite dufata umwanya duhite tuganira n'umutoza Abdul. Amahoro. Amahoro, amahoro. Neza turashimana. Nkweruka kera. Nkweruka kera najyaga nkumva kera ndi umwana none nanjye urabona ko maze gusaza. Twihuse cyane uri umutoza ikipe ya Motari Football Club. Ekipe wenda abatabyibuka wagiyemo ryari? Nayigiyemo umwaka ushize twari mu cyiciro cya gatatu. Twigiraho amahirwe no bwa mbere twa tugiye muri shampiyona tugiye mu cyiciro cya gatatu tubigira amahirwe tubasha kuzamuka mu cyiciro cya kabiri dutsinzwe match imwe gusa ubirebye niyo twatsinzwe izindi match zose twarazitsinze ubu turi mu cyiciro cya kabiri. Mugeze mu cyiciro cya kabiri shampiyona iratangiye ejo bundi mumaze gukina imikino itatu mugiye abandi bamaze gukina imikino ine. Ishusho y'iyo mikino itatu mumaze gukina ni ukuvuga ngo mu cyiciro cya kabiri jyewe muri jyewe nka Uwimana Abdul jyewe mbona mu cyiciro cya kabiri ariho wabikomeye no kurusha mu cyiciro cya mbere. Huko mu cyiciro cya kabiri abantu bose barwanira kuzamuka mu cyiciro cya mbere. Natangiye nabi kubera yuko wabizi utangiye shampiyona ugatangira abakinnyi bataramenyana neza bataramenyana filozofi yawo ubushaka wowe nk'umutoza umva byarangoye muri match ebyiri za mbere ariko muri match ya gatatu byaje gukunda ariko abakinnyi banje ubu ubona ko bagenda bumva filozofi yanjye bagenda bumva nibyo nshaka giye ko bakina mu kibuga umva ko babitangiye kuri match ya gatatu niho wabonaga batangiye kubyaplika nk'uko mbishaka. Ndibaza yuko ari inzira yo gukomeza kugira ngo mbashe kubona insinzi no mu match zikurikiye zindi. Wenda nibyo bari abakinnyi bashya uvuga uti ntago barahura na filozofi yanjye. Ese kubijyanye bwo n'ubushobozi ntago umuntu atangira kuvuga ati Abdul yabonye abakinnyi bati atinze kubera ko wenda ubushobozi bwari butaraboneka bigatuma n'umusaruro mukeya utangira kuboneka. Juste urabona muri ekipe yacu twebwe dufite intego yo kubaka abana b'abanyarwanda. Urebye cyane ariko tutubakiye ku banyamahanga cyane. Dufite filozofi yo kubaka abana b'abanyarwanda bafite impano nibo nagiye ntoranya cyane ahantu hose ndatoranya post par post abakinnyi babiri babiri ku mwanya juste ngenda nubaka. Nubaka ariko bitavuze yuko n'abanyamahanga nabo nafasha abanyamahanga bagera kuri bane mbona yuko bashobora kuba ari kuri level iri hejuru y'abana b'abanyarwanda ariko cyane cyane twebwe ikipe yacu dushingiye mu kubaka abana b'abanyarwanda. Yego. Urakoze cyane. N'ubundi abantu benshi cyangwa se abafana n'abakunzi b'umupira w'amaguru benshi bibeshya ko umuntu agiye mu cyiciro cya kabiri yahera ku mazina akomeye ariko ubwo kuri filozofi yanyu nuko mwabitekereje. Abdul, umukino w'ubushize mwatsinze ibitego biri kuri kimwe ukimara kubona iransinze nyuma yuko abahungu bawe batangiye kumva filozofi yawe wabyakiriye ute? Nagiye kuri jyewe nabyakiriye neza rwose kubera ko juste muri match eshatu utsinze match imwe bigaragara yuko mbo ntago ari bibi kandi ntago ari byiza cyane ariko ibari inzira inyereka yuko noneho abakinnyi batangiye kumva ibyo nshaka jyewe ibyo nshaka ko bakina kandi batangiye kubima. Ndibaza yuko jyewe muri jyewe nabyakiriye neza cyane. Yego. Aha, ubu rero n'ubundi tugusanze hano ku kibuga urimo urakoresha imyitozo uritegura umunsi wa gatanu wa shampiyona noneho kuvaho insinzi igaragariye muri ekipe kuko byagenda kose hari kiba cyatangiye guhinduka. Abasore intego bafite namwe ubwanyu nka coaching staff ya Motari ni iyihe yo ku munsi wo kwa gatandatu? Ni ukuvuga ngo twebwe kuva twatsinda match ya samedi passé
juste iyo iyo defete zitangiye kuza abakinnyi ubona ko batangiye gucika intege ariko niyo niyo victoire zitangiye kuza abakinnyi morale irazamuka juste no myitozo urabona ko morale mu bakinnyi bafite morale pe afite morale komite yarabategeye komite ntashye tabahaye ibintu cyose ibyo kintu cyose komite irimo baragerageza kugishira ku murongo ngira no muri entraînement wabonye yuko abakinnyi morale irahari nta kibazo turiteguye match ya samedi ye byose ku bushobozi bw'Imana uko urapanga n'Imana igapanga ariko ku bushobozi bw'Imana turibaza ko samedi tuzatsinda match kwaweze tuganira n'abafana baravuga bati staff yacu yirebye w'Imana Abdul yirebye Theones ubona ari staff twebwe tuvuga ko mu byukuri izaduha icyo tuyisaba cyose nago izadutenguha iyo nk'umufana uri inyuma yawe uri inyuma y'ikibuga abashije gutangaza nk'icyo kintu kuri Abdul kuri staff yawe ubyakira ute ye ni ibyishimo kuri jewe ni ibyishimo kuri jewe ku paske hari ibyo nakoze nk'ina mupira yego hari ibyo nakize nk'ina mupira nakini Rayon Sport nkinira Kiyovu nkinira meme na equipe nationale equipe nationale nakini equipe nationale zose nahereye muri cadet nkinjya muri junior njya muri 23 njya muri senior zose narazikini kuba narazikini narakini amakipe yose uno munsi nkaba ndimo gutoza barumuna banje genda byishimira cyane uko nanje kugira ngo nkine umupira mfite nanje abamfashije mfite nanje abantuje kugira ngo mbashe kuba narageza aho ngira nanje niyo ntego yanje mfite intego nanje yo kuzamura abana b'abanyarwanda mfite intego yo kuzamura barumuna banje nanje bazageraho nageze yewe byashoboka bakanarenza bakanarenza aho nageze niyo ntego yanjye nge mfite kandi abizi ku bushobozi bw'Imana nzabigeraho ukubitewe n'abana mfite ukuntu banyumva ukuntu twumvikana muri muri ekipe yacu yaba komite yaba abatoza yaba abakinnyi turumvikana turi ikintu kimwe uko nanjye banzamuye bakuru banjye kugira ngo nkine umupira nanjye niyo mpamvu nanjye nshaka kuzamura barumuna banjye kugira ngo nanjye bakine umupira nk'uwo nakinye mbi nashoboka ahubwo banarenze ibyo nakinye gihewe yego ese Abdul muri experience yawe ntago ndi wite nyinshi cyane cyangwa nini mu gutoza iyo ufashe nk'umukinnyi wakinye umupira akaza muri kariyeri y'ubutoza ukabihuza n'umuntu utarawukinye uza gutoza wenda kubera ko abikunze mu minsi mike umaze ubona itandukaniro riri hehe ubona umuntu umugira inama wamuha gukora iki liste ni ibintu bibiri bitandukanye yego kuba warakinye football ukaba ugiye gutoza je ni ibintu bikorohera cyane birakorohera kuko ni ibintu wowe wonyine nk'umutoza uba waraciyemo ukina football warakinye football umva birakorohera kuba sike uba warabikinye ukaza no kubitoza ariko utarakinye football kuza gutoza ntago bishobora gukorohera nk'umuntu yakinye football kuko hari n'ama exercice wowe mu kibuga utegeza kwereka example ukereka example abakinnyi bawe nimba ari centre ukavuga ngo ngiyewe ngiye kwereka example batera centre uta premier poto deuxième poto point de penalty byose utsa kubereka example wenyine kuri wowe nimba ari control extérieur control intérieur byose kubereka nimba ari pass nziza utakubereka ngo pass nziza bayitera gutya sibyo ariko utarakinye football umva birakugora wakwerekana iki ibyo utakinye wakwerekana iki ibyo utazi muri wowe yego ubizi ku rupapuro ariko ntago ubizi mu kibuga kuvuga ngo urerekana ngo example ngo urabyerekana gutyo urumva kuba warakinye barakarushyo uba ufite muri wowe yego yego ibyo ni itandukaniro rikomeye cyane hanyuma Abdul kuri match yo ku wa gatandatu gira icyo usaba abakunzi b'ikipe ya Motal bazaza kugushyigikira cyane ko buriya umufana ni umukinnyi wa 12 uburi abari inyuma yawe gushyigikira gira icyo basaba ndetse n'ubuyobozi muri rusange n'abakinnyi bawe muzamuri kumwe muri urwo rugamba jyewe muri match kore ko ekipe y'abafana n'ubundi gihe nakiniye ekipe y'abafana yego nimba narakiniye Rayon Sport nzu umufana ngo niki nzu umufana ngo yongera iki kumukinya bari mu kibuga uvuga ngo ni ikipe ya Motari FC ni ikipe y'abafana ni ikipe y'abafana iyo umufana no umukinyi wa 13 niko nabivuga jyewe umukinyi wa 13 cyane wa 12 kubera yuko arapusa umukinyi mu kibuga bigatuma umukinyi yitanga birenzo uko yitangaga mu kibuga yego nasaba ko abafana ba Motari FC batushyigikira nkuko ba bari bamaze igihe badushyigikira Mwaka kwa insinzi yatangiye kuza nasaba ko baza bakatuba hafi cyane kwa gatandatu
bazaza ari benshi kandi baza gushoza bw'Imana bazishima nibagiye na komite ya Motari FC nabo baze nabo begera abakinyi babaganiza abakinyi babazamure bazamure na ka motivation kugira ngo ibintu bizakunde bizabyo bimerize neza kuri match yo kwa gatandatu. Urakoze cyane.